It's not your business. Oh! Sometimes you act like you are my little sister. Ako kakana kazi ko nkarutara. Ako bura nta nubwo wanakubaha. Nakubwiye ngo sometimes kuri muna rimwe ndamuri gukora nk'iby'abana. Ese ubundi mbwira. Waraye. Ora papa skutaraye hano. Nasoka nyinshi zanjye wana. Ahubwo meneza amazi aho ngaho. Ndabizi ntayo waba. Amazi ko akonje gutya. Akonje. Nose ugiye gufata amazi muri firigo uko adakonje. Ntabwo nari nzi ko akonje gutya. Ntabwo meze neza. Shana nimwe wari ntabwo matseba yagiye. So ngwino. Merci. Wiyani bite umvasha ubu nibwo ngitaha nari mpagaze kuri gate umve ko ndamota aribwo nkiyiparika ngo muri he umva rwose ntabwo mboneka byihanganye kwinso uziko mperuka mu rugo ndagwakanye tukaba yarafigire mu rugo ndebe nuriya mu umuntu wanjye ko namusigiye nasuko muratasanga
umva reka nzi basireka ngaruke nta kibazo. Noneho ndaje mu minota mike ndaba nkugeze ubwo nyine moto nyisubiyeho. Sawa sheri, sawa mota kata dusubireyo ndahita nkubwira nzi yanjye tugiye. Oh my God. Tuganire. Byagenze gute? Byagenze gute? Waguye hasi? Waguye hasi se gute? Byagenze nyine mbwira ukuntu byagenze. Warwaye? Yanga mubwira. Uko nari ngize ngo wapfuye. Nese waguye hasi kuva ryari? Hai. Uyansobanurira. Byagenze gute? Ngayihangane gato hanyuma umbwire ukuntu byagenze. Kuva ryari se? Kare. Ngambwira. Warwaye warembye buri muntu kwitaho. Nishije gukomeza imbabazi. Mbabarira. Mbabarira. Ntabwo nzongera. Sibyo? Njya kukwita nk'umukuru wawe.
ntabwo nzongera kugutera agahinda, ndabizi njya kubabaza nkakorera idakwiriye, ntabwo bizongera, urambabariye. naguhamagaye wanga kumfata umuntu aza kumfata. Ndakumva, mbabarira, ntabwo nzongera kwitaho mukuru wawe. Ngayihangane tugende kwa muganga.